Haleluya, Yesu ashimwe, twaramukije, amahoro y'Imana n'abe muri mwe. Dushimye Imana kubw'uyu mwanya mwiza iduhaye ngo dukomeze kuganira ijambo ry'Imana, turebera hamwe ibyadufashije mu bice twasomye none. Uyu munsi twasomye mu gitabo cy'Abami ba mbere, igice cya 17, icya 18 n'icya 19. Twasomye kandi mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi, igice cya 2. Imana iduhane umugisha. Muri gitabo cy'Abami, muri ibi bice twasomye, twabonyemo inkuru za Eliya. Ariko nifuje kuvuga ku wundi muntu witwa Obadiya, Bibiliya yavuzeho mu gice cya 18. Ku murongo wa 3 w'iki gice haranditse ngo, ubwo Ahabu ahamagara Obadiya umugaragu we, Obadiya uwo yubahaga Uwiteka cyane. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Iri jambo ryamfashije, naritekerejeho, numva ni iby'agaciro gakomeye gutangirwa ubuhamya ngo Obadiya yubahaga Uwiteka kandi cyane. Buriya kubaha Uwiteka cyane birashoboka, nawe wabikora, nanjye nabikora, kandi nibyo imitima yacu ikwiye kwifuza kandi ikabigeraho. Ngo Obadiya yubahaga Uwiteka cyane. Haleluya, Imana ishimwe. Njye nawe tugire iryo shyaka ryo kubaha Uwiteka cyane. Ku murongo wa 8:9 gukomeza, twongeye kwasanga andi magambo avuga kuri Obadiya. Obadiya akiri mu nzira, Eliya aramusanga. Obadiya aramumenya, amwikubita imbere yubamye, aramubwira ati, mbega ni wowe Eliya databuja? Aramusubiza ati, nijye. Genda ubwire shobuja uti Eliya ari hano. Obadiya aramusubiza ati, nagucumuyeho iki gituma ungabiza Ahabu ngo anyice? Nkurahiye Uwiteka Imana yawe ihoraho yuko nta shyanga cyangwa igihugu databuja atakwijemo abantu bo kugushaka, babahakaniye ko utariyo. Arahiza abo bami cyangwa amahanga ko bakuze koko. None ngo ningende mbwire databuja ko Eliya ari hano? Ariko nimara gutandukana nawe, umwuka w'Uwiteka arakujyana ahandi ntazi. Nuko ningerayo kabibwira Ahabu, akaza ntakubone, yanyica, kandi ndakubwira ko uhereye mu buto bwanjye umugaragu wawe nubahaga Uwiteka. Haleluya. Urabona ko Obadiya nawe aracyabihamya ko yubahaga Uwiteka. Ikindi tubonyemo hano ni uko Eliya yari umuntu Imana isanzwe ikoresha ibintu bikomeye bitangaje. Aravuga ati, nimara kuvuga se kuri hano, umwuka w'Imana akakujyana ahandi. Gusa nashatse ko twita kuri uyu muntu witwa Obadiya, arabizi ko nawe yubahaga Uwiteka. Iyo ukomeje hasi avuga n'ibikorwa yakoze, avuga ukuntu yahisha abahanuzi kandi Yezebeli ashaka kubica. Twibuke ko uyu muntu witwa Obadiya akora kwa Ahabu, ni umugaragu wa Ahabu, ni umunyarugo we. Birashoboka ko ukiranuka ukubaha Uwiteka cyane, uba mu rugo rurimo abantu batubaha Imana, cyane avuga ngo b'abakozi ba Satani. Uyu muntu yabaga kwa Ahabu na Yezebeli, uyu wahigaga abahanuzi, ariko agakora neza, agakiranuka ku buryo nawe abihamya ko yubaha Uwiteka, kandi n'Imana ikamuhamiriza ko yubaha Uwiteka cyane. Imana ishimwe. Nta mpamvu n'imwe dufite yo kutubaha Uwiteka. Yaba huba, yaba hukorera, yaba hugenda, ntibyakubuza kubaha Uwiteka. Mureke twigambirire kandi tubishyikire, twubaha Uwiteka cyane. Imana itugirire neza. Kandi tugarutse kuri izi nkuru za Eliya, mbonamo ukuntu yagiye yumvira Imana kandi akagira ishyaka rikomeye kugira ngo Abisiraheli bongere bubaha Uwiteka Imana, kuko bari barimuye Imana. Bari barimuye Imana, nuko afata icyemezo abwira Ahabu ati, nta kime, nta mvura izongera kugwa muri iki gihugu atari uko mbitegetse. Imana ishimwe cyane. Eliya nk'uko yari yabivuze niko byagenze, ariko ntiyari yatekereje we azaba hehe. Ariko iyo dufite ishyaka ry'ibyiza, Imana nayo ibana natwe. Imana yahise imubwira ati, va hano ugende werekeza Iburasirazuba,
wihishe iruhande rw'akagezi kitwa Kereti, uhateganye na Yorodani. Uzajya unywa amazi yaho, kandi ntegetse ibikona kujya bikugemurirayo. Nyuma y'icyo gihe yaje kuva kuri ako kagezi gakamye, Imana imwohereza ku mupfakazi Iserafati. Mu by'ukuri Imana ifite uburyo yagutunga. Akagezi iyo gakamye ntukuka umutima, Imana ifite n'ubundi buryo yagutunga, yakohereza ku mupfakazi Iserafati. Imana ifite uburyo, ifite ubushobozi, dukwiye kuyiringira kandi tukayubaha, tukubaha Uwiteka cyane. Haleluya. Uyu munsi wumve ugize ishyaka, wumve ugambiriye mu mutima wawe kubaha Uwiteka cyane. Biba intego yawe ko ukwiye kubaha Uwiteka cyane. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Twasomye andi magambo mu Bakolosayi, ni naho twakuye umurongo twazirikanye. None aravuga ngo Abakolosayi uhereye ku gice cya mbere kugeza guhereye ku murongo wa mbere, igice cya kabiri uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu, haranditse ngo: ndashaka ko mumenya uburyo barwanira intambara mwebwe n'abi Laodikiya ndetse n'abatarambona ku mubiri bose, kugira ngo imitima yabo ihumurizwe ubwo bafatanirije hamwe mu rukundo, ngo bahabwe ubutunzi bwose bwo kumenya neza mu mitima yabo, bamenye ubwiru bw'Imana ari bwo Kristo. Murongo wa gatatu rero twazirikanye, muri we nimo ubutunzi bwose bw'ubwenge no kumenya bwahishwe Imana ishimwe. Muri Kristo Yesu niho ubutunzi bwose bw'ubwenge no kumenya bwahishwe Imana ishimwe cyane. Hari igihe abantu bibwira ko kuba umukristo ari ukugenda ugasa n'umuntu wifungiranye, ugategereza ko Yesu azaza ntihagire ibindi bintu umenya, ntihagire ibindi bintu ukora. Oya, ubutunzi bwose bw'ubwenge no kumenya bishwe muri Kristo. Ibintu byose ushaka, ibyo ushaka kugeraho, burya muri Kristo birimo. Si ngombwa kujya hanze ya Kristo kugira ngo utere imbere. Oya, watera imbere uri muri Kristo, ucyubaha Imana, ukiyumvira, ukikorera, ugakora n'imirimo iguteza imbere kandi ugatera imbere. Imana igushyigikire, Imana igushoboze mu izina rya Yesu.